Kera nkiri mutoya nari ukuntu niburungushaga, nkavuga ini burya kuvuga ukuri kuri ntibyica umutumirano rano Cassandra baby, nkuko gutyo. Ariko nkavuga inti "Which way can I pass in?" Kugira nanjye nzabe cyafujyemo. Umva noneho nk'akanuma mfite. Guhora bikabije bituma generation.com Ibihe biragorana. Kwigana imicano tubigira akamenyero nka Big Town kuri Griffith cya Cobra byari ububiko bwa Obra California. Mugende mwipfire kuko Subaru zo zirarenze. Bagapfa bishwe n'iki? Bishwe n'ibiyobyabwenge, hari ababinywa bagahita basa. Nkawe dore nindi kugana n'uyu rasita, turi gupanga uburyo yancira mu bizinesi ngo duhimbe iki indirimbo. Uyu mukobwa akoreraga 100,000, si ubusa busa. Uriya nawe hajya ntabwo ni 100, ni inama emere kubaha. 200 vuga make. Nzabaha magana ni magana. Ayo ni n'eshanu. makeya. Ayo ni makeya. Bazunguzagamo ikibuno. Halo. Bimeze gute, Ci? Ni fresh, my boy. Ngo se wanjye. Yo. Nari kumbwira ngo nzakugwaho, ariko noneho umunsi naje. Uri tayari se? Hehe, nahageze, ahubwo ndi hano ku gipangu, ahubwo ngwino ukingurire. Ibyo bintu ntabwo wabinkora, man, ntabwo wafunze, man. Ntabwo wafunze se? Wallahi ntabwo wafunze. Wallahi nari nahaguzwe, numvaga wafunze. Nawe uri nigadaje koko se? Kamete ngwa. Ntari ikinywa. Wallahi dore cya kirara ndaki. Safi w'abandi. Burori. Ceciriho. Uracyabahoze. Original. Dore. Ni neza wakiro. Allah akbar. Long time. Mwari maze iminsi nkunda twika ahantu. Ngiye barabizi noneho. Cyabaye. Ubu ninjye muhungu uhagaze neza mu gihugu. Ubuse urabona mu cyanda guta. Ay, nta muko kuri njye wakwinjiriye, bro. Ntabwo bibaho. Ahubwo tumizaho akantu. Nta n'akantu uzageze. Hano nifitemo agafege kamanzi nanagashyireho. Mfite Oh, noneho neza. takiya danje. Se ngo ntabwo uvuye mu rugo wikoze, man? Wapi. Ko maze iminsi w'idinara yikatiye, nsiga nk'ifege n'inzoga gusa. Ahubwo Okay, noneho wakira. zana nk'inzoga nk'ikiriko cya Cyaza danje. kugukorera noneho kimwe. Bikore vuba vuba. Ntabwo. Shafi wadage hasi wateje musha ko nashaka kwinjira muri izo nzu zanyu ngo nicare mu kanya mfitanye korabo na Piframe ngomba guhita mvamo. Noneho mba nabivanga. Oya we, ko kuri idage nywa agapirimusi. Shaka we, mba nanakujugaritse. Sore babakinwe. Ngiye mba nakujugaritse. Cheers. Akira abanza wumve wawe. Oya, ntabwo izo Wabaye mba nakujugaritse, ngiye nabivangiye manga kimwe. Kumve ariko kumve Njye yakumva. nshaka ibikoresho biremereye, bro. Allah akbar. Ahubwo sinagukitera ku ifeke. Hari boje boje sada sada atari sawa. Ifarini wa neza. Ntabwo byavamo na. Yireke shanda y'inywera. None n'ubundi isigaye n'ayindi isigaye igurira 5. Ako ni amagadi. Y'amanyarwanda, bro. Karaka. 5. Bayita gute se? Sha ni agatore, ntabwo nakwemera. Azi ko ari igistrombo. Oya, surombo narakatiye. Urafata gusa ntibanze wumva ikintu cya. Zabona najyaga nzinywa noneho. Wumva ikintu cya nyacyo ariko. Widi najyaga nzinywa nkaswingarara nkahita numva byakaze. Ase man. Nahitaga numva indirimbo za Bobo Marley. Azi wabaye imirongo ubundi ko nabonye usigaye utwika Oya, ku ntuzi. imirongo uba uyiretse. Oya genda. Ahubwo se sha, Ewa. durukana kera tukigana cya gikobwa wateretaga ngo ni niba ari inde Jack. Bamwita. Byararangiye? Wapa aracyari cyaro wanjye. Uracyamukubita n'iki? Oh. Uri ikirara ndakwemera. Umugozi ukaba waranasaze. Bibaho se. Umwana umeze kuriya w'inzobe na big bully. Noneho warayize. Urujyaga canga ni big nyashize nanjye nkicara. Umeruka kera wakira umeruka kera rero Ibi ntibibaho. Ubu ngubu asigaye agenda agira. Ari tetema tetema kwa tetema. Byatetema wakira. Ni jigi jigi. Amaye na nyagasani. Kweli zaraye. Aha se. Aha nawe kanje kugusura. Feke mara igihe cyose watesha ngiye kuza kundeba wallahi noneho. Iyo ni momo banazeho se Ah, bicare wakira. tujye kubisagamba. Wizegamba nawe ukaraze Ase boro yanga. hano iwanyu hari inzoga, n'iwanyu muri abakire wazanye inzoga Ase nk'imwe. we banze usome kuri no boro banze wumve ibyo ari byo. Gusa nyine amavide ni agasa, ariko nyine boro zirimo aha ziba zinakubiye, bro. Ariko iyo bora nyingi, reka maze Wala, nyine. umva se, wanasara wace we, wanasara sigahuta. Ninywanye ubusamo none yari yinyishe. Warya nyoko urebye nabi ndake. Uzi ko n'ubundi ni jiribisi wamennyemo yose? Uwo niwo muzigo mba nifitiye hariya muri ghetto wacenga. Uzi ko ari we, ni wa wundi sha umanukaga akazamuka. Mafiye ndahano mwana igihe bakoze ivayo ca mu nzu, ugenda ureba ibintu buratungana amakuru sha. Muri musaza. Komera rashita. Meze neza, nta kibazo. Makuru kimwe. Amakuru ni fresh. Si ushona se? Reba, mba ndi ku cyangwa iyi nkweto ni Kanye West ujya uyambara. Kanye West uramuzi wo muri Amerika? Eh? Bamwita ye Kanye West. Inde? Kanye West, Kanye West. Kanyote. Ntabwo bazi 50 Cent se? Uramuzi? Cyangwa Tupac Omar Shakur yambaraga cyangwa nk'iki ngiki cy'amapigitani ntabwo yatwika. Sha, uzi ko nakubonye muri televiziyo hano hepfo kwibaraba? Igihugu cyose kirangira. None mbaza abantu nsura mwana ko ari kunca mu maso, nubambwira ko sweri kariyope. Kariyope hano ruguru. Ntarajya i Kigali hariya ngo njye i Nyamirambo. Nyoko bambwira ko ari nyirarudeka. Ndavuga ini shamba ndakwibutse aka kanya niwo hunganye guca utangiye kureba mu mateleviziyo. Amateleviziyo noneho nyirirwaho, ama YouTube hose. Ibanu barambwiye ngo warasakanye, ewe data we. Cyose sha none buriya nandeheza inzozi nazigize kuva kera, numva nanjye ndi kugurumiranamo kuzaba Urashaka nawe kuba umuraperi? Umuhanzi, nanjye nkazaba umutako. Ukazagura? Eh? Kuzagura? Eh. Nk'uko nguko tuvuga ngo yo yo yo. Oya, atazo za yoyo, hari n'ukundi kuntu kera nkiri mutoya nari ukuntu niburungushaka nkavuga ini burya kuvuga ukuri kuri ntibyica umutumirano rano kasandara beyebe uko nguko. Gisaza urareba. Ariko nkavuga inti which way can I pass in kugira nanjye nzabe cyafujyane. Umva noneho nk'akanuma mfite: gora bikabije bituma generation.com. Gora bikabije bituma generation.com. Biragorana. Hava kwigana imicano tubigira akamenyero mwa Big Town kuri Griffith cya Cobra byari ububiko bwa Obla California. Mugende mwipfire kuko Subaru zo zirarenze. Bagapfa bishwe n'iki? Bishwe n'ibiyobyabwenge, hari ababinywa bagahita basa. Nkawe. Njye maditari mfunzemo boku. Nimugoroba yayubyina urabyina mbwira baromani ziwabo ni umwana atamenye televiziyo. Ndavuga yuko ukuntu izi nzira navuze nzagushaka murane nabyo nzagutuma no ku nyirarudeka. Umva rero ikintu ngiye kugukorera: ngiye kuguzana producer n'undi muhanzi umwe tujya dukorana, dukora icyo bita collaboration. Ku buryo yankora aka kayimbo kanje. Kahatari kuri. Ako nateguye, ariko nabuze uburyo naza muri ba producer. Umanuka gutya. Yazi yazi izi zizi yazi. Uzajya mu zina karisa abaraperi. Umva ukuntu abaraperi barapa: dukora job bakora ubusa. Yo. Turabaza bakibana Yo, yo, gusa. yo. Nituguza twe turaguriza. Fresh, wazana fresh. soka na body squad. Yo. Si. Shaka ko ntabwo n'umuhera. Aho bari amateka. Babona gere rwari yo yo bati yanyuze he ya kugira yitwe nde bije yo bija ya ya. Ah, yo yo nkuko nguko. Ahubwo we nakujyanye. Sha naca muzenzira mwana wa. Uzi nzira wacamo producer, ndahita nguza nawe producer. Buri duyuza. Ukora ama audio n'abakora ama video. Subira mu nzu, uje gukora iki? Genda ukore na biriya bindi, uje hirya ureba mu cyumba cyanjye hari ibintu nsize nshwanyaguje, ubidode bibe bibumbabumba. Yego natambwiye si koko uzamuza nabo bahanzi sha. Abahanzi bose uzi mu Rwanda. None nkemerera abahanzi Melody? Nawe. Umva n'amaji. Ama-G, P-Fla, Bulldog, Green P, bose. Oya, nshaka Shaddyboo. Bose. Eh. Umva n'ikindi kintu nzagukora kirenze, so n'aba bakobwa dukoresha mu ndirimbo bafite Ariko amabara reka angana gutya. nkwereke mwana, ndi kubona uzi gusesera. Abo binaha bamwe turaziranye, nshaka mpuze na ntuza ndera. Reba, Nicki Minaj na 50 Cent. Abo nzaguzana. Abo ngabo. Uba n'ikindi kintu nzagukorera. Bariya bakobwa dukoresha muri video baba bambaye imyenda mitoya, bafite ibibuno bingana nka gutya, baba babyina gutya bagenda. Bariya nabo nzaguza nabo, niba mujye mubyina gutya, ati ngo krrrr, pa pa pa. Aya nasi tubyinanye twenyine, ibyo bikorwa bitari aya. Abakobwa baryoshye. Abakobwa twaba tugiye kwica gahunda si? Ntabwo. Wamfasha tugakora indirimbo tukayisohorana, nje nzishura amafaranga. Ariko nabo abakobwa bakaza, bataje byaba byapfuye. Ntacyo, uzabazane turebe nimba babishobora. Umva noneho, turajya hariya ku kabari haruguru, bose mbahamagare bave i Kigali baze dusangire inzoga, ubabwira ukuntu gahunda zimeze. Reka tuganire, turi kugenda mbese hano ku kabari niho bahita baza. Ariko nawe uri kugura inzoga. Wababonye ko nabazanye? Dore, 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 ariko ntabwo mbazi. Ntabwo bazi. Uyu nguyu rero, uyu bamwita Zeo Trap, Zeo Trap. Zakariya. Zeo Trap. Buzuto. Zo Trap. Si ujya umwumva se ku maradiyo n'amateleviziyo na YouTube bose aba ariho yaririmbye yita umwanda? Ayo wowe sha, ni wowe, uyu ni wowe waririmbye ya ndirimbo ngo tujya studio bigoye, cyangwa kwangiza inoti, urapfukama, urashinga amavi Babisoze. Basoke. Babisoze cyangwa uratega umusaya bahonde. Cyangwa uratega umusaya bahonde. Ayo we sha, komera sha. Aho vipi man? Yo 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 sha, pole kabisa. Oh, naho iki? Iki ngiki bacyita Kina Beat. Kina Beat. Mubwira ibikorwa wakoze sha. Kina. Kina Beat Beat. zose wumva zaba Ibiburisa. bose. Ni producer. Ziriya beat zose wumva zaba jene bose. Ntabwo nzi beat ngo ni igiki. Beat ni intanga, imiziki. Intangangore. Bo bashyiramo amajwi cyane. gusa. Intangangabo. Ukora indirimbo, mubwire. Ziriya beat zose wumva, dore mba ndi kuri mashini nkanda aka n'aka n'aka. Mashini z'ibiti. Izo mashini ntabwo ntazo. Beat ntabwo nzizi. Kompiyuta. Ndazizi. Ingoma, piano, iki byose nkahuriza N'amagitari. hamwe n'amagitari. Kora beat Yewe. izamura mu Sha sha, uranshimishije wowe mwa. Nturebe iriya ndirimbo yanjye, turiya tuntu tugiye. Utwo sha, hari ukuntu baramanukaga bakamanuka ku butaka. Twa tuntu twa gutya. Po cyo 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 gutyo. Yo. Uyu nguyu uri kudutamo. Nibabaha akantu sha, babaha akantu musome. Ya, wa mukobwa wa hano ari he wa? Ndabona harimo igihungu cy'igikara. N'umuhungu urimo. Umva mwa, baraguhinduye si ubu bazanye inzibyi mwa, hano hazongera kuza abakiriya yanda. Ibyo bipantaro ntabwo bizatuma abayoboke hano bahayoboka. Mwene aba bana murafata iki? Petit Mützig cyangwa se na gatanu. Okay, zani gazi bubazanira ubu. Muze ko nta Petit Mützig zihari se? Mufite iki? Dufite Petit Skol, tukagira na Amstel, tukagira na Agomenyo, agomenyo wabaye iki? Agomenyo. Oya, ni amenyo y'abasinga ba kera. Vuga sa. Ah, ngo ni sha. Ni sa. Murabure se, murabure. Ntacyo, mpera aba bana akantu ko kunywa basoma. We tuguye iki? Shitura Petit Skol ariko. Mwese. Nta kibazo. Bashingure. Nashiture ko se nk'uyu muviba wazanye wo muri za. Harega nanjye umbanye ubu nshaje. Tugiye kwikaraga utuntu. Uyu musaza nabonye ari neza. umusaza. Wabona ko Vibe. bafatanye na Gisupusupu nuko yaje. Uyu ni umuraperi noneho. Mukanyuranye na bariya sha. Uyu ni Umusaza umuraperi. ari gushaka gutera ikirenge mu cyanjye. Reba indirimbo ntuza 50 Cent yaririmbye bwa mbere, njya wamuteguriye rokasiyo. Hari ahantu na hamwe urarikodinga se? Hari ahantu na hamwe urarikodinga? Ngo ndikoje. Se nk'uyu musaza hari indirimbo nimwe ura? Bahe sha, bahe, bahe we, dore nibahereze bamwe gira mfungure sha. Reka tugahe uyu nguyu ashaka gakonje. Mukonje, mukonjeshe, nako mukonjeshereza. N'ibiro mwagakora. Ese mwa ziriya vibe zikuraga he n'imirongo? Ni mu mutwe, muzehe. Ayayayay, nta kuntu si wazajya hara kuri tuja studio bigoye nkahita nja ntiyazi yazizi yazi. Muzehe, twabyigaho cyane. Nibyo sha, nibyo. Ubundi. Iyo bimaze gutegurwa, bijya mu maboko y'uyu mutipe, agahita abitunganya. Ni ibintu biba Wowe byoroshye. we gura inzoga, kurya, sha. gura inzoga n'ibyo Kandi kurya. mbabarize n'icyo kurya. Inkoko. Haraboneka inkoko. Babwire bashyireho ibisiga dore. Nta n'imvubu ihari ngo mubage. Bana ba hano. Mbasi Zarazigura. Ngo hari ipusi n'imbwa, babashirire hehe? Ntabwo ibyo bintu twabirya. Saza se itangiye kuzana. Wenda babwira bashyira akabenzi, akabenzi. Mo Nk'ibiro akabenzi 5. kaboneka. Ibiro 5. Ntagahari. Nta n'amaguge. Si aka kabari kaha rero. Ntabwo se we mufite iki? Inkoko ntayirimo se? Ni ukuvuga ngo dufite inyama z'inka za bushete. Genda uzishyireho, wivuge ibintu byinshi. Shyiraho, Genda Bambuye uriya mwana. Uruhande rwose, uruhande rwose. Cyangwa itako, itako. Uruhande rwose. Itako. Si ufite amafaranga se? Rw'inka. Si ufite amafaranga? Harumara. Turarumara twe. Turarya. Turarya da, iriya mirongo iboneka kuko twariye. Mironko tuba twitaye. Kugira n'ibiburiti biboneke. Bashyireho ngo igikenyo. Bagikate cyose. Mushireho rero, mutamire, mutamire. None si yabo bandi? None reka nkwereke, ngiye kuguhamagarira abakobwa nakubwiye b'amabona agera ahangaha dukorana mu mavideo. Nibyo. Nabo uzabashyiramo mu rwego ukuntu bazajyamo bakajya bagira gutya bazunguza. Oya, njye icyo Kwa kundi nshaka babikora. ni ikintu cyatuma filime ikundwa. Nako indirimbo. Wawe. Abo ngabo bapfukama babaga. Ariko se muze, Apo reka bahamagare. Bakabisoza. Wadutayemo nk'umurongo wenda ufite ushobora kuba Freestyle, freestyle. dutemo twumve. Freestyle. Freestyle nyine, dukubite nk'imirongo Jya mikeya. Jya buretse, ariko buretse mumanze bahamagara abo bantu. Ibanda kwa ngabo bapfukamaga bakabisoza. Abo. Abo nibo nanjye guhamagara. Cyangwa baze batega imisaya bahonde. Abo. Ibitega imisaya bagahonda ni ibinyagwa by'ibihumbi. Iriya ndirimbo ujya uyumva? Iriya ndirimbo urayumva? Ya Zakariya. Ah, ceceka. Iteye ubwoba. Se abandi Ndayicarira. Abandi bahanzi uzi ni abahe? Abandi bahanzi uzi wenda twaguhuza nabo? Bari kwakira abantu bari we kugera hano serivisi yaha, sinzi ukuntu cyo ngaho. Nze wabikomye, wabikoma. Uya mu murima. Nyamwihanga. Ariko nta kibazo, nta kibazo. Iyi nari ndi kugira. Apfa kuri bugurize. Mbabwiye bati Dutamara bagira kandi ibibazo. Ahubwo tugiye Iyi bamwe barabaha n'izindi. Yesu urimo neza. Nanjye sha nakuranye iyo nyota yo kuba umuhanzi, ariko nkabura aho naha cyangwa mpange. Wabigezemo rero. Si umukobwa ko ndimo ndamuhamagara ntanyitabira baraza. Ariko umenya ndamuteranira ikoranabubingwa nako buhanga rinini. Ikoranabuhanga. Alubumu uzi icyo ari cyo? Alubumu uzi icyo ari cyo? Inde? Alubumu. Uwuhe muvumvu? Alubumu, umuzingo. Yewe. Muze mwaryohewe. Kirashamuje, murakorana ibakwiye kandi dore aha hantu hazaci mujye muragira buriya serivisi ni ingenzi kiriya. Umusaza. Serivisi. Nari nawe ugiye kuri telefone, ariko wa mukobwa mwandikije message, agiye kuzana n'undi wa kabiri. Uzabashyira muri Bajya video. Maze Bagiye bariya kwakira. bakobwa Bari mu bagiye nzira baza. kukuzanira rero. Aro cyo ngaho iyo ntibyaye bangahe? Wa muvi yagiye mu bintu online. None mufate icyo gikuyu mugikonegite kuri kiriya kiri hasi. Okay. Zira mufate y'inka 4000, muzizamure hajya hejuru, muzivundemo izo z'imfirizone cyangwa Muze inka zirabyaye se? Apo wa bakobwa barahageze. Mu gitondo habyaye 10, none ubu ku mugoroba habyaye ine, hari hasigaye. Reka iby'inka, reba abakobwa nakubwiraga. Baje. Aha mugiye kwinywera, mwirira, muturagurika, murashwanyagurika. Ah, dore uyu sha, uyu wowe ibiburi. Producer bamuretse, bamuretse, producer bamuretse. Icara cyangwa ntacyo, aricara he? Wahindurana na Zakariya nizo tarafu ni Zakariya. Zewo. Yewe, komera sha. Amakuru ki? Zewo trap. Mwe murabaha karibu, babe bicaye kaze. Zewo trap, reka yegere umusaza. Ese ko mutagisoma? Ntabwo Cyambaye bigisa. Ibikote bisa kuriya. Uzi amafaranga gifite? Uriya musaza afite amafaranga. Namwe musigaye mwarabuze aho mubariza amafaranga. Abyaje inka 15 mu gitondo. What? Se umusaza Mani muri grote inka zawe inka si byari Mani, inka wabarabuye, cumi ma. n'eshanu cyangwa inka Aba ntabwo babizi. Barabangara. Icara hehe. Umusaza wababonye? Muzehe, camo neza. Ni abana batemba itoto, nakoraho bakamfunga. Aha, musi n'aba nabo bazi guhanga. Aba bajya video fixer. Uyu ni we Rihana sha. Ariko ni Aba ngaba bajya muri video. Ariko umva agatekerezo keza, siko trap yakica ngaha, uyu mwana akakwegera. Muhinduranye sha. Mure ngwino nyegere. Oya, ntabwo ari ngombwa kazana intebe. Ye. Kugera hariya. Izo trap igera ku muhanda. Mwigire iyo hirya sha. Hirya hirya. Bite sha. Kirisitu yeza kuzwa. Makuru none siko batabara cyangwa ntabwo Seriveri se wa hano ari? Sinzi iyo mbonye gitaraki kandi ndebe buriya abakozi ba hano, sinzi n'impamvu. Wamuhamagaye se ukareba akaza? Reka da, sinzi umuntu Kiriya kibaho umuhamagaye kiryoshya ntibajye inzoga. Wabona ari Yewe, none si Ego yagiye hehe? Namwe muri abahanzi. Oya, tujye tujya muri video kuko Muze ngo bimeze bite se? Ibiti byawe sha. Naje. Gira aba bana bashiye ikintu cyo kurya. Tubahe iki? Watuzaniye fanta. Fanta. Wowe? Ndi muri mode yo kumva zana fanta. Zana ko kimwe yonyine n'ibirahuri. Agafanta koko. Kumva twaraye dusinze. Twaraye We coca nawe. Zana ko kimwe na oya, zana ko kimwe. Uba kamwaka ntabwo wagerayo. Umva waba uvumbuye izarayemo pe. Bazana ko kimwe yonyine irahagije. Basanzwe babimenyereye. Aha, none ubwo gahunda tubikoze dute? Uzi gahunda? Gahunda n'ejo bundi tukajya muri studio. Ahubwo se no jido mukoreza. Umva sha. Abana abakobwa Zana izindi rawundi 9. None umva abana bakobwa ukuntu noneho bakora. Umwe akora 100,000 ku munsi. Niba video zamara iminsi 2, Oya. ubwo ni 400,000. Ntacyo. Ntacyo mpfa kubona ibintu bikoretswe neza. Zana izindi rawundi 9. Musome sha, musome. Musome. Shiraho. Sikuru kwijazanishwa ubwo busambo. Buzireke hano. Oya Ngiye nashe. mpfundurira sha, mpfundurira. Gira fasha cyane. Bahe. Ese wabaye uzirekeyemo hano zitameneka? Nanone ariko no yabazirekeyemo. Oya, no si iki gipaniye cyabo ntibagisubizaga. Bijyane Babaga ariko babaga bari mu kazi nabo. Mugira kimwe se? Muzenge wanguriye kamwe se? Wanguriye kamwe. Aho dufata tune. Seriveri wagira ko Utunywere muri comptoir. Fata tune. Seriveri wangaha. Musome. Ni gahunda. Ujye kwamamaza Ngo wambwiye yose. aba ngo bakoreraga 100,000 ku munsi. Ndabaha Ni 200,000 ku munsi. Ni 200 ariko. Ni 200 ariko. Amafaranga umusaza agafite. Wose kuje niki? 300,000 ahubwo. Iki? Sheri? Baby. Je. Amafaranga twe twabitse andi na yabuze bimeze bite? Amafaranga. Ngandabira sharasita we. Ndabira injiji y'umugore sikucyamuzaga kubihiriza abantu. Wabuze ibyo urya mu rugo. Wabanje wamenya abantu umugabo wawe ari kumwe nabo ngo ni bande. Uzi uyu muhungu uramuzi? Dore injiji. Ni wa wundi waririmbye ngo turya tujye ibigori none mu rugo agize inoti. Urashiga amavi basoke bakwa kundi ugashingaga nijoro. Cyangwa uratega umusaya bahambe. Dore igicucu. Ngarebe. Ni njyewe. Murabo. Abamubonaga ni bake. Navuze intero nibaze barye banywe bishime banezerwe none turi gupanga. Amafaranga yanjye navunike nateye ikawa ngira gute amafaranga yanjye ni ubikwishimishijamo. Byama beach. Ana beach wateretse amayoga reba ngo ni ibiki ni simba. Mama beach si gute? Nyine dore nindi kugana n'uyu rashita. Turi gupanga uburyo yanshira mu business ngo duhimbe iki indirimbo. Uyu mukobwa akoreraga 100,000. Si ubusa. Uriya nawe hajya ntango ni 100. Ni inama kubaha 200. Nzabaha 400 400. Bazunguzagamo ikibuno. Genda kuko ndaje Bazunguza iki? Genda ndakubwira. Bazunguza iki? Mva hejuru wa kantu. Ntabwo ndakuva hejuru. Nasi tuhora ndebere. Ni gute? Nanjye hejuru y'amafaranga yanjye. Ntabwo biravamo. Amafaranga asigawe kujya kukabyaza kandi. Ntabwo uraje mwana w'umuziga uko nteye. Umara azagaruka. None reka No! Uyu mwana reka nkubwire nakwishakiye. Uraje undebe. Umva rasita. Rasita. Nyine reka nkubwire. Uraje umbone. Ariko si none tugiye gupfa iki koko? Amafi 200,000,000.